稣，你为受提亚主，你有推苦的力量，伊米巴巴罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Yesu ashimwe bene data. Umwanya mwiza dukunda wo kumva ijambo ry'Imana tugezemo kandi tuwishimire nawo ujye tunezeza. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana ni ngombwa, turarikunda kandi murabizi neza ko niryo rituyobora kandi rituyobora neza. Ndahamya ntashidikanya ko hari byinshi bigenda bihinduka mu buzima bwacu kubera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana iri kurikije neza ukagenda nkuko rivuga, hari byinshi bihinduka no mu mibereho yawe, hari byinshi bihinduka mu buzima bwawe. Kimwe cyo rituma ugira amahoro, kandi ikintu cya mbere mu buzima ni ukubaho umuntu afite amahoro. Imana ishimwe. Ubwo rero tujye kumva ijambo ry'Imana Imana yateguriye uyu munsi. Ariko reka dusenge. Mana turagushimiye kubwo kuturinda, turagushimiye Mana kuko tugeze muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya twubaha, hano umwanya dukunda. Ijambo ryawe turaryubaha cyane wa Mana, kuko ni ryiza, ni ibyo kurya by'ubugingo, kandi ijambo ryawe rigenda riduhindura, rihindura ubuzima bwacu, tukajya kugira imibereho myiza kubera ijambo ryawe. Ndengize rero kugira ngo iryo uteguriye aka kanya rigira aho dukura naho ridushyitsa. Mana twumve kandi twumvire, Mana dukore ubushake bwawe. Urakoze rero kubari hano mu rusengero bagiye kumva ijambo ryawe. Urakoze kubazaryumva kuri Kwizera Yesu TV. Mwami twese tujye tunyurwa naryo, tujye turikunda, tujye turigira inzara n'inyota kubera ko nibyo kurya by'ubugingo. Urakoze rero ngo wafashe imitima yacu, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turi muri ya gahunda y'inzandiko zandikiwe amatorero. Yohana ari ku kirwa cy'i Patimo, abaye bamuciriye yahawe ubutumwa bwo kubwira amatorero arindwi. Ni ryo jambo tumaze iminsi tuvuga ku matorero. Uyu munsi rero tugiye kureba ku rwandiko rwandikiwe abituatira. Ni mu byahishuwe igice ni icya kabiri, turahera ku murongo wa 18 tugeze ku murongo wa 29. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, wandikiye marayika w'itorero ry'i Tuwatira uti, umwana w'Imana ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro n'ibirenge bye bigasa n'umuringa w'umuteke, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe ya nyuma iruta iya mbere kuba myinshi. Nyamara mfite icyo nkugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Icyakora namuhaye uburyo bwo kwihana, ariko ntiyashaka kwihana ubusambanyi bwe. Dore nzamugusha ku buriri, mutezana amakuba menshi n'abasambane be nibatihana imirimo yabo mibi, kandi n'abana be nzabicisha urupfu, amatorero yose amenye yuko ari njye urondora ubwenge n'imitima, kandi ko nzitura umuntu wese wo muri mwe ibikwiriye ibyo yakoze. Ariko mwebwe mwese abasigaye bituatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bita ubwiru ari bwo bwiru bwa Satani, ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka, nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga yose, azayaragiza inkoni y'icyuma nk'aho ari inzabya z'ibumba, ayiyamenagurize rimwe nk'uko nanjye nabihawe na Data,
kandi nzamuha inyenyeri yo mu rututuru. Ufite ugutwi niyumve icyo Umwuka abwira amatorero. Iri ni ijambo ry'Imana. Uru ni urwandiko nyine Yohana yasabwe kwandikira itorero ry'Itwatira. Nk'uko maze iminsi mbibabwira, ni ukuvuga ngo Yohana yakoze icyo yagombaga gukora muri icyo gihe, yandikira amatorero arimwe nk'uko Imana yari yabimusabye, ariko birandikwa nyine. Iyi ni Bibiliya ituyobora. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ibyo byandikiwe ayo matorero mu gihe cya none biratureba. Kubera ko ijambo ry'Imana iyo rimanutse ntabwo riba rimanukiye ubusa, riba rifite icyo ritubwira, kandi buri wese agakuramo ibye. Ufite ugutwi yumve icyo Umwuka abwira amatorero. Imana ishimwe. Amen. Ni ukuvuga ngo nitwe tubwirwa, noneho tugatega amatwi. Umwana w'Imana ufite amaso asa n'ibirimi by'umuriro n'ibirenge bye bigasa n'umuringa umuteke, aravuga aya magambo ati, uwo ni Yesu Kristo, umva icyo atubwira. Nzi imirimo yawe n'urukundo rwawe no kwizera kwawe no kugabura kwawe no kwihangana kwawe n'uburyo imirimo yawe ya nyuma iruta iya mbere kuba myinshi. Amen. Aho ni heza cyane. Nzi imirimo yawe, nzi kwihangana kwawe, nzi uburyo ugabura ijambo ry'Imana, nzi uburyo wihangana, nzi uburyo uri gukora imirimo myiza, ndetse imirimo uri gukora ubu ngubu iraruta iyo wakoze mbere. Urimo uragerageza, ni byiza. Icyaha tukahisanga, kuko ijambo ry'Imana iyo turisoma nk'uko biba bigira ngo turebe koko niba ibyo turi kubwirwa tubikora. Icyaha tukisanga muri iki gika. Aha ngaha Imana iri kuvuga ngo nzi imirimo yawe, nzi urukundo rwawe, nzi kwihangana kwawe, nzi uburyo ugabura, nzi uburyo witanga, nzi uburyo imirimo yawe urimo gukora ubu iraruta iya mbere. Ibyo ndi kubibona. Mbega ibintu byiza. Icyaha tugahagarara aha hantu, Imana ikabona ko turi gukora ibintu byiza kuruta ibyo twakoze mu gihe cyabanje. Imana ikabona ko dufite urukundo. Imana ikabona ko dufite kwihangana. Imana ikabona ko dufite kugabura. Imana ikabona ko turi gufasha abababaye. Imana ikabona ko turi kwitanga. Imana ikabona imirimo myiza turimo gukora ikabitubonamo. Ndashaka ko twibera ahantu. Ndumva nshaka kuba ahantu kurangwa no kwihangana. Mwene data, utihanganye ntacyo wageraho. Mu bibaho byose, mu byo ducamo, tugomba kurangwa no kwihangana, tukarangwa n'urukundo, tukarangwa n'imirimo myiza, tukamenya gufasha abakene, ugutabaza ukamutabara, ufite uburyo ukamutabara. Imirimo myiza uri gukora ikaruta iyo wakoze. Aho Imana rwose yabivuze inezerewe. Mirimo yawe urimo gukora ubu iraruta iya mbere. Imana ishimwe. Nyamara mfite icyo nkugaya. Iyo haje mu ngo nyamara ariko, tubitekerezaho cyane ukareba ko bikureba. Kuko ndavuze ngo iki cyiciro cya mbere tukisangemo cyo kwihangana, kugira urukundo, kugabura, gufasha, imirimo myiza myinshi iruta iyo twakoze kera, ni byiza. Nyamara afite icyo mugaya, kuko ukundira urya mugore Yezebeli wiyita umuhanuzikazi, akigisha imbata zanjye akaziyobya kugira ngo zisambane kandi zirye intonorano. Harakomeye, harakomeye. Kandi ijambo ry'Imana iyo rimanutse riba rifite impamvu, biba bisaba gusesengura. Yesu iyo yigishaga, yigishirizaga mu migani, ariko abafite ugutwi bakumva, abafite gutahura bagatahura. No mu ijambo ry'Imana nabyo ni uko. Ijambo ry'Imana riravuga nk'uko ufite Umwuka wera agatahura icyo Imana ivuze. Niba bavuze ngo urya mugore wigisha, nyigisho ziyobya abantu, nyigisho ziyobya, zigisha abantu busambanye, nyigisho ziyobya, bisaba gutekereza. Kandi abafite Umwuka w'Imana bahita batekereza. Uwo mugore uyoba yarangiza akayobya abandi,
hari abantu bayoba barangiza bakihagararaho bakumva ko bari mu kuri. Imana dutabare, Imana itugirire neza. Ngo icyakora ngo namuhaye uburyo bwo kwihana, ariko ntiyashaka kwihana ubusambanyi bwe. Urumva yabwihana se? Imana iti ibyo urabikora nka kwihorera, ariko umunsi umwe Imana ngo yamuhaye uburyo bwo kwiza bwo kwihana aranga. Ariko hari icyo ngo dore nzamugusha ku buriri mutezana amakuba menshi n'abasambane be nibatihana imirimo yabo mibi, nibatihana. Imana igitanga chance, wakanga kwihana nyine none suragira ngo bigende bite? Itanga uburyo bwiza bwo kwihana. Imana kandi ikunda abantu bihana. Ikibazo si no gukora icyaha, ikibazo ni ukutihana. Umuntu ashobora gukosa bijya bishyika, umuntu yanagwa mu cyaha, umuntu yanavuga nabi, umuntu yanarakara, umuntu yatongana, umuntu yatukana. Ikibi ni ukutihana, ikibi ni ukutamenya ko wakosheje, ikibi ni ukutisuzuma ngo umenye ngo ibi ndimo ni ibiki, aho niho habi. Ikibi ni ukwinangira, ikibazo gikomeye Imana ifite mu gihe cya none ni abantu binangira imitima bakanga kwihana. Umuntu akaguma mu bibi kandi agakomeza akavuga, akomeza rwose agahagarara, agahagarara ndetse yemye, akanga kuzibukira ikibi, akanga kuva ku izima. Hari abantu batava ku izima rwose, umuntu akaba yumva reka da, ntabwo ashaka gutsindwa, ntabwo ashaka kumva ukuri. Umuntu akihagararaho imbere y'Imana, nta muntu wihagararaho imbere y'Imana, nta muntu udatsindwa imbere y'Imana, nta inarinjye imbere y'Imana, nta buhangange imbere y'Imana, nta bushongore imbere y'Imana, nta na kimwe, ntacyo keretse guca bugufi ukihana. Nibyo Imana ikunda. Ibindi wakora byose, ibisobanuro byose watanga, amagambo menshi wavuga, social media nyinshi wajyaho, ibitangazamakuru byinshi wavugiraho, byose imbere y'Imana ntacyo bivuze. Igifite icyo kivuze imbere y'Imana ni uguca bugufi ukihana, ugasaba Imana imbabazi. Icyo Imana ishimwe. Ngo kandi n'abana be nzabicisha urupfu, amatorero yose amenye yuko ari irondora ubwenge n'imitima, kandi nzitura umuntu wese wo muri mwe ibikwiriye ibyo yakoze. Nibyo navugaga. Imana ntawe uyibesha, Imana ntawe uyiha ubusobanuro, Imana ntawe uyisobanuraho, Imana ntawe uvuga ngo byagenze gutya kubera ko byari bimeze gutya kubera gutya, niyo mpamvu nacumuye, nawe urabona ko nta kundi byari kugenda, iki cyane nagomba kugikora. No, Imana ntabwo ibyo bisobanuro bikeneye. Ni Imana irondora imitima, ni Imana izi ubwenge, ni Imana izi byose. Wikwiha rero kwisobanura. Abanyarwanda nibo babivuga neza cyane, bavuga ngo iyo wihaye kwisobanura ahubwo urisobanya. Urushaho kwisobanya. Ubwo rero wishanuka cyane, wikwigira intyoza ngo utange ubusobanuro isi yose ngo ibimenye. Oya, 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 oya. Dutinye Imana. Ngo ariko mwebwe mwese abasigaye bitwatira badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bita ubwiru, ariko ubwiru bwa Satani, ndababwira nti nta wundi mutwaro mbikoreza keretse uyu, ko mukomeza ibyo mufite mukagezaho nzazira. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka, Bibiliya ntabwo ihinduka. Icyaha ni icyaha, ukuri ni ukuri.
ntabundi busobanuro. Ijambo ry'Imana yatubwiye rero, mwebwe mudakurikiza izo nyigisho, mwebwe mutari kuyoba, mutari kumva ibisobanuro by'abantu bayobye, mukamuzi bibiri ikivuga, mukamuzi ijambo ry'Imana icyo rivuga, mukamuzi kwihangana icyo ari cyo, no gukora imirimo myiza no kuguma mu rukundo no kugabura iby'Imana, mukamuzi ibyo ari byo. Ikindi Imana igisabye iravuze ngo mwebwe rero nta mutwara wundi mbikoreza, nta bintu biremereye mbabwira. Icyo mbasaba ni iki? Ni ukumenya ukuri. Mukomeze ibyo mwamenye, mukomeze ukuri mwamenye, ijambo ry'Imana mwamenye. Abantu be kurigoreka ngo mwemere. Nicyo kintu Imana idusaba, kuguma mu kuri kugeza ubwo Yesu azaza. Unesha akitondera imirimo yanjye akageza ku mperuka, nzamuha ubutware bwo gutwara amahanga yose, azayaragiza inkoni y'icyuma nk'aho ari inzabya z'ibumba, ayiyamenagurize rimwe nk'uko nanjye nabihawe na Data, kandi nzamuha inyenyeri yo mu rututuru. Ufite ugutwi niyumve iby'Umwuka abwira amatorero. Iri ni ijambo ry'Imana. Bene Data, turasabwa kunesha no kwirinda inyigisho z'ibinyoma, no kwirinda inyigisho zigoreka ijambo ry'Imana, ahubwo tukarangwa no kwihangana n'urukundo n'imirimo myiza. Icyo ni Imana idushakaho. Iyi Imana izi imitima yacu, Imana ngo irarondora. Ni Imana idahabwa ubusobanuro. Niba wakoze icyaha ihane, wijya gusobanurira Imana impamvu wagikoze. Ntabwo Imana ikeneye ibisobanuro by'uko wayobye, ikeneye ko wihana. Imana idufashe, Imana idutabare. Bene Data, duhagarare mu kuri, tuneshe. Unesha, unesha, turasabwa kunesha. Imana ibahe umugisha, ikadusenge. Mana, turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo ridusaba guhagarara mu kuri, tukirinda inyigisho ziyobya, ahubwo tugakurikiza ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka rero ijambo rizahindura imitima ya benshi, benshi bazafata icyemezo cyo kuguma mu murongo w'ukuri, kugira ngo birinde ibyadutse byo mu minsi y'imperuka. Urakoze rero, uduhe kunesha, uduhe kurangwa no kwihangana n'urukundo no gukora imirimo myiza, kubera kuri Imana izi byose, irondora imitima ikayimenya. Nta busobanuro bwo ukeneye, uratuzi bihagije. Ngaho icyubahiro gikomeze kubicaho ibihe bidashira. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amina. Amen. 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 Yesu niwe shuti yacu, imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.